Kuwakane ukwezi kwa chumi na kumwe, makumi yori na gata tu, bibiri makumi yori na gata tu. Uyuno musu wa magata tu, makumi yori na karindi umaka. Murikumwe na aposo Dr. Paulo Gitwaza. Isezrano yumuzi. Aba ando wa bakobwa, baza afatwe kimwe na bahungu. Baza aragwe, kuko wa bahungu baragwa. Kubara makumi yori na karindi, murongo wa karindi uweza kuwa munani. Aba kobwa ba Selofehadi, babu uranye ibzukuri. Tuzabure kuba hagakondo muri bene wabo wase uzatume baragwa gakondo yase kandi ubwira abisirayeli uti umuntu napfa adasiza abahungu muzatume umukobwa we aragwa gakondo ye bene data iri sisezerano gusa nini hame nitegeko imana iguhaye tuzongere gusuzugura abana b'abakobwa nabo ni kimwe n'abahungu imana irakubwira ngo nabo bazahabwa umugabane umwe nko abahungu nibakobwa nibakwa nabo bazabone kuragwa Ibimana yabibwiye Mose iramubwira ngo haje abakobwa ba Selofehadi baje kuvuga ati dore data yarapfuye adusiga tabahungu none gakondo yacu bite Imana ibwira Mose ngo nibagera muri Israeli ndabo bazabona igihugu cyabo bazabona territoire yabo umva ngo ubwire wa mukobwa we itegure guhabwa gakondo yawe itegure guhabwa umurage wawe mwabahungu nimwite kuri bashiki banyu nabo bazahabwe gakondo mwabagabo uko mufata abahungu ariko mufata n'abakobwa mwabakobwa ntimwimve ko musuzuguritse imana irabazi kandi bafata kimwe n'abahungu nimwakire gakondo yanyu mwakire imigisha yanyu imigisha imana iha abakobwa ni ihe n'abahungu iyo iha abahungu ni ihe n'abakobwa gakondo zanyu ziraje mu izina rya Yesu mana ndagushima ko abana b'abakobwa bacu bagiye gufatwa kimwe n'abahungu kandi bazaragwa kuko abahungu no baragwa urakoze kubakinguriye nawe umuryango binjiye mu buzima bwiza mu izina rya Yesu amen